muhabwe umugisha n'Imana mwebwe mwese mukunda isengesho rinyura kuri Mama Edwin Official, isengesho ryo gusengera abarwayi. Niyerekwa nagize mpishuriwe n'Umwami Imana amishurira abantu benshi bari mu misozi itandukanye, mu bihugu bitandukanye ku isi hose, bafite uburwayi butandukanye kandi babuze uwabarengera. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo abo barwayi ureba nkweretse, ndagira ngo ufate amasengesho ujye ubasengera, kandi ntuzasengere abo uzi gusa, kandi ntuzasengere abo mu gihugu kimwe, uzasengere Afurika ndetse no mu bihugu by'i Burayi, uzasengere abarwayi ku isi hose utarobanuye n'umwe, kugira ngo uzabane nawe muri iryo sengesho, kandi uzizerera muri iryo sengesho azabasha gukira uburwayi yari afite. Imana rero nibaha umugisha. Turagarutse mu isengesho ryacu kuri uyu munsi wo ku cyumweru, tugarutse tugira ngo twongere duhendahende Imana, tuyinginge ibane natwe muri iri sengesho, kandi umwuka wera aradushyigikira ndabyizeye. Wowe unkurikiye reka nguhe ikaze muri uyu mwanya w'isengesho. Unkurikiye uri mu turere dutandukanye, uri mu bihugu by'abaturanyi bitandukanye, uri mu bihugu by'i Burayi, Aziya, Australia, ahantu hose uherereye, Canada, ahantu hose uri, Amerika, ahantu hose uri mu Bwongereza, uri mu Bufaransa, urwariye ahantu hatandukanye, aho ubona nta muntu wakurengera uhari, aho ubona imiti yaranze, aho ubona ibintu byose warabikoze byaranze. Ndagira ngo nkubwire ngo Umwami Imana aracyakora imirimo n'ibitangaza. Umwami Imana aracyakiza abarwayi, aracyahindura amateka y'umuntu, aracyashyiraho ubuzima kubo byari byaranze, aracyahagurutsa abafite uburema, aracyahumura impumyi, aracyazura abapfuye, aracyaha kumva ko amatwi yari yarazibye. Uwiteka aracyakora imirimo ikomeye. Humura, humura. Uwiteka afite imbaraga zo kukurengera. Uwiteka aracyafite ubutware bwo gukora ku magufwa yari yaragize ikibazo akaba mazima. Uwiteka aracyafite ubutware bwo kubasha gusanga umuntu aryamye ku buriri bwe, Uwiteka akamukirisha ikiganza cye kibasha gukiza abarwayi. Nunkundire inshuti yanjye nguhe ikaze muri aya masengesho, kugira ngo uze dutangirane iri sengesho. Ndabiyegereje mwe mwese munyumva, kandi mwebwe mubasha kumva Ikinyarwanda, munyemerere iri sengesho ryacu, Umwami Imana aze kubana natwe muri ryo. Reka dutangire dusenga, duhendahenda Imana kugira ngo ize ibane natwe muri iri sengesho. Uri Data wa twese mwiza, uri Kristo ubereye mwiza, abagutegereje bose amahoro utanga ntagira akagero, ntarondoreka, kandi ayo mahoro ngo ntagira kirogoya, umuntu utayaca ntabwo yayakurwaho. Imana ishimwe. Umuririmbyi yarabiririmbye aravuga ngo uwiringira Imana, uyiringira ntabura amahoro meza adashira. Imana ihabwa icyubahiro. Nyemerera cyane Uwiteka Imana yacu nziza, wowe twiringira, uzubane natwe muri iri sengesho ryo gusengera abarwayi, kandi iri sengesho ribasha gukiza umurwayi wese wizeye, kandi iri sengesho ribasha gukora imirimo ikomeye ku bantu batandukanye, kandi iri sengesho ribasha gukiza umukuru ndetse n'umutoya uryizereyemo. Nanjye ndasenze ngira nti Data, ngwino ubane natwe, udushyigikire, kiza abarwayi bo mu mpande zitandukanye, wirukane ubumuga bwose bw'uburyo bwose abantu bawe bafite, baba bamugaye mu buryo bw'umutima ndetse n'ubw'umubiri, ubakize ubwo bumuga, ubashyirireho ubuzima. Ngwino utanga amahoro mu mitima itari ifite amahoro, ngwino wiyubahishe mu bantu bose bagukeneye. Halawini mado peresire dry nesta bini for bright arasimai gaini do peresire dry. Uri ndiho, uri Data wa twese mwiza, ufite imbaraga ndetse n'ubutware n'icyubahiro. Abakwiringiye bafite amahirwe ko no ku munsi mubi bazakomera. Ndaguhendahenze Umwami Imana Nyiringabo. Haleluya, haleluya. Ngwino ukora imirimo ndetse n'ibitangaza. Nyemerera Mwami Yesu ukiza abarwayi. Nyemerera gitari kisungwa n'amahanga uhagurutsa abarwayi. Kora imirimo ikomeye dayisirebo. Nyemerera cyane ukuboko kwawe kwiza kw'imbaraga
kunamura bari bunamye, bantu bari bananiwe kugenda, bamwe baragenda bakambakamba kubera ibibazo by'umugongo, kubera ibibazo by'amagufwa, bagenda bunamirije kandi atari uko bashaje, ni ukubera imbaraga z'abarwanije. Hari imbaraga z'abadayimoni zazanye uburwayi butandukanye ku isi, hari indwara ziriho zimeze nk'izitari ziriho, izo ni imbaraga z'abadayimoni zazanye indwara z'amayoberane. Nanjye ndasenze sengera abantu bawe Mwami Imana Nyiringabo, ngwino ukora imirimo ndetse n'ibitangaza, hembura abantu bawe daye, hembura abantu mpora yaseka, nyemerera cyane gitare kisungwa n'amahanga, kisa abarwayi muri aya masaha, kora imirimo ikomeye, kora imirimo ikomeye, kanda mu magufwa ndetse no mu misokoro. Aba barwayi nibakizwe n'ikiganza cy'Imana, aba barwayi nibakizwe no kwizera bafite, kandi umuntu ufite kwizera umwami abasha kumukiza, umwami akamuhagurutsa rwose. Iyo sengesho rigakora imirimo ndetse n'ibitangaza. Ndahenda ubwami bw'Imana ngo bubane natwe muri uyu mwanya. Oh haleluya, haleluya. Uri uwo kwizerwa Yesu, uri uwo guhimbazwa Yesu. Abakuru n'abatoya bahora bakwikubita imbere bakavuga ko wera, ngo nicyo cyatumye ibizima n'abamarayika bikwikubita imbere bikavuga ko wera. Natwe tukwikubisa imbere tuvuze ko wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwami wanjye Yesu, mwami wanjye Yesu, ni wowe murengezi wacu, ni wowe mutabazi wacu, ni wowe mahoro yacu. Turakwemera Yesu, nyemerera cyane ubane natwe, nyemerera cyane udushyigikire. Mwuka wera ngwino ukanda abarwayi, ngwino usure buri murwayi aho aherereye ku isi hose. Mwami Imana Nyiringabo wera wa Isiraheli, heze kotere boshayini meniyasadere tara semeni dotayini shayini guide vodra notre benetaya jesimeniyanse. Turasenze duhamagara Imana, duhendahenze ijuru ngo ryururukire gukora imirimo ikomeye. Uwiteka we, aba barwayi niwe bategereje, aba barwayi bamaze igihe kinini cyane barwaye, baragutegereje, bagutegereza imyaka myinshi. Hari abarwaye imyaka itazwi, hari abarwaye igihe kingana n'amezi, hari abarwaye umunsi umwe, hari abarwaye iminsi myinshi, hari abamaze igihe kurwara kwabo ntibakibasha kubwira abantu ngo turarwaye, kuko nabo ubwabo barirambiwe. Baravuga ngo mbese abantu baravuga ngo iki ko tumaze igihe turwaye. Aba barwayi basange wowe ubwawe ubasure, umuriza imitima yabo Papa. Nyemerera cyane imbaraga zawe zibagereho, kuboko kwawe kwiza kw'imbaraga kubagereho. Oh Yesu mwene Dawidi, kora imirimo ikomeye, kora imirimo ikomeye, kora imirimo ikomeye. Irukana Satani n'abadayimoni bagenda bateza uburwayi, uburwayi bw'amayoberane, uburwayi bw'ibyorezo, uburwayi bwagiye buza mu buryo butandukanye. Uburwayi burimo burarwanya abana batoya. Ndasenze nirukana uburwayi buri mu bana bato mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Ndahagarika impfu mu bana bato katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ndahagarika impfu mu bakuze katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ndahagarika impfu zitandukanye, z'indwara zitandukanye, z'uburyo butandukanye, impfu zituruka ku barozi n'abadayimoni. Ndahagarika ubwo bwami bwa Satani, kirere cy'umwijima ndakiboshye mu izina rya Yesu. Ndaboha dayimoni ugambiriye kurwanya urubyiruko, wa mwuka wenda gusenye katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ndahamagara Imana Nyiribihe, Adonai Jehova Rafa, Helebe Enesta Winima ya Siredra, mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Ndahamagara ubutware bw'Imana isumba byose, uwera wa Isiraheli we, ngwino ukize ubugingo bwa benshi, ngwino ukize imibiri ya benshi. Abamwe bararara bataka, bararara badasinziriye kubw'imbaraga z'uburwayi, bandi barababara mu magufwa, bandi barababara mu misokoro, inyama z'umubiri zirabananije. Abantu bafite iminaniro idashira, ngo nabwo n'uburwayi bukomeye
nyemerera cyane usura abantu ugenda ubakoza ikiganza cyawe kiri mu muti manura imiti muri farumasi y'ijuru nivura abarwayi here winima ya siredra kiza abarwayi papa mwiza kiza abarwayi ndakwinginze kora imirimo ikomeye takide fodra meni yanse peresire nota binifo winima yasika yabaya shayinidre turagushimiye uwera abayisiraheli turagushimiye gatsinga k'amakuba turagushimiye kubw'imirimo yawe ikomeye urakoze Yesu urakoze byiringiro byacu bizima mu izina rya Yesu amen amen. Imana ishimwe cyane twari turimo dusenga duhendahenda Imana tugira ngo Imana izibane natwe muri uyu mwanya w'isengesho ryo gusengera abarwayi ku isi hose imbaraga z'Imana nizigaragare muri buri ruhande rwose umurwayi aherereyemo nibyo mbasabira mu izina rya Yesu. Reka n'ubundi dusome ijambo ry'Imana muri iri sengesho kugira ngo nabo bizerere muri iryo jambo umwami Imana agushyigikire kandi amaboko meza y'Imana abe mu ruhande rwawe. Reka dusome Zaburi ya 84 uhereye ku murongo wa 6 twumve icyo Imana ivuganira natwe mu ijambo ryayo. Murongo wa 6 haravuga ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa umuntu ufite mu mutima we inzira z'igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Abagenda bagwiza imbaraga, umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana Isiyoni. Amen amen. Haleluya haleluya. Imana ishimwe cyane. Jambo ry'Imana riratubwiye ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga iyo ageze mu gikombe cyitwa Baka. Haleluya. Agihindura ahantu h'amasoko ngo imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Haleluya. Imana ishimwe. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga Kristo, hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga mwami Imana ngo iyo ageze mu gikombe cyitwa Baka, iyo ageze mu gikombe cyitwa Baka agihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Abantu bose bo muri bo baboneka mu maso y'Imana Isiyoni. Haleluya. Wowe uri mu gikombe cyitwa Baka, ukaba uri mu gikombe cy'uburwayi, ukaba uri mu gikombe cyo kwiganyira, ukaba uri mu gikombe cyo kuburuganyira, ukaba urubwira agahinda k'umutima wawe, uri mu gikombe cyo kumva ko nta muntu n'umwe wakurengera, uri mu gikombe wabuze imiti, uri mu gikombe nta muganga muri kumwe, uri mu gikombe cyitwa Baka wabuze uwagufata akaboko ngo agusora kugane hanze wote izuba, uri mu gikombe cyitwa Baka ubuze umuntu ukubwira pole, uri mu gikombe cyitwa Baka nta muntu mwicaranye aho ngaho wicaye kuri iyo seta urwariyeho ari kumva ijambo Uwiteka avuganye nawe muri aya masaha. Haleluya haleluya. Mwami Imana nahimbazwe, Mwami Imana nashyirwe hejuru. Amen haleluya. Himbazwa Mukiza, himbazwa Mukiza. Aha wicaye muri Baka, muri icyo gisuzuguriro cy'uburwayi, Imana ihimbazwe. Iki gikombe wicayemo cyitwa Baka cyari kirimo igisuzuguriro, nta muntu wari ukwitayeho, nta muntu warebaga impande yawe, warebaga iburyo n'ibumoso ukayibura. Yobu yigeze avuga ijambo rikomeye, haravuga ngo ndareba iburyo n'ibumoso nkayibura, nakabakaba Imana nkayibura. Ariko aravuga ngo ndabizi neza nubwo bimeze gutyo umucunguzi wanjye ariho, ngo uyu mubiri wanjye numara kubora nzareba Imana data nambaye undi mubiri. Haleluya haleluya. Birashoboka ko uri mu gikombe cyitwa Baka, uri mu gikombe urwashije abantu, uri mu gikombe inshuti zawe zirarwaye, uri mu gikombe umwana wawe ararwaye, uri mu gikombe umugore wawe ararwaye cyangwa umugabo wawe ararwaye, mama wawe cyangwa papa wawe bararwaye, famiye yawe harimo umuntu urwaye.
ariko ndagira ngo mvugane nawe. Mu nshuti zawe harimo urwaye, mwarananiwe, mwaravuje amaboko yanyu arananirwa, ubutunzi bwabashizeho kubwo kuvuza. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo hahirwa abantu bafite inzira z'igisiyoni mu mitima yabo. Iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko, ngo imvura y'umuhindo icyambika umugisha, ngo umuntu wese wo muri bo agenda agwisa imbaraga, ngo kandi umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Haleluya, Imana ishimwe. Hahirwa umuntu ufite inzira z'igisiyoni mu mitima. Uyu muntu ufite inzira z'igisiyoni arwaye, naho yaba arwaye azakira. Uyu muntu ufite inzira z'igisiyoni mu mutima we, naho yaba ageze aho abaganga bamubwira ati itahira ugenda utegereze gupfa, Imana iravugana n'ubuzima bwawe, ngo izo nzira z'igisiyoni mu mutima wawe zitumye ugwisa imbaraga. Iki gikombe gihindutse ahantu h'amasoko ku buzima bwawe. Ibyo wabonaga ko bizaguhitana bibaye igisubizo, ibyo wabonaga ko bitakunda bibaye ibikunda. Haleluya, haleluya. Tayi wiribaya siedra. Mana ishimwe. Ibyo wabonaga ko bitazemera biremeye, kubera ko iki gikombe bitwa Baka. Iki gikombe cyitwa Baka, ngo ukigezemo afite inzira z'igisiyoni mu mutima we, ngo agwise imbaraga. Izo mbaraga azikura ku Mana, izo mbaraga azihabwa n'imbaraga z'Imana. Izo mbaraga ziramukiza, izo mbaraga ziramuzura, izo mbaraga ziramuhembura, izo mbaraga zimushyiriraho ubuzima, izo mbaraga zimuhindurira amateka. Izo mbaraga, haleluya, haleluya, izo mbaraga zimukiza agahinda gakabije, izo mbaraga zimukiza ibintu byose bituma atamera neza. Izo mbaraga Uwiteka akoresheje muri iki gikombe wari urimo, gikombe bita bwihebe, gikombe bita bwigunge, gikombe cy'ubupfubyi, igikombe cyo gutabwa n'abantu, igikombe cy'uko inshuti zakuvuyeho, igikombe cy'uko udafite uwakurengera. Biganza byawe nta kirimo, biganza byawe ntacyo ufite. Urareba epfo na ruguru ukabura icyo wafata, urareba hirya no hino ukabura icyo wakoraho. Ariko ndagira ngo mvugane nawe, Imana iracyafite ubundi buryo yakoresha ikakurengera. Imana iracyafite ubundi buryo yakoresha ukabaho. Humura, uzabaho. Haleluya, humura, uzabaho. Humura, uzabaho. Reka kwatura kutazabaho, uzabaho, nanjye nzabaho. Imana ihimbazwe. Reka kwatura kutazabaho, kuko Imana yo ifite umugambi ku buzima bwawe, ifite umugambi wo kukurengera, ifite umugambi wo kugutabara. Helebo enestaya meniasadre. Imana ihimba. Ngo hahirwa umuntu ufite inzira z'igisiyoni mu mutima we. Imana ishimwe. Iyo ageze mu gikombe cyitwa Baka, agihindura ahantu h'amasoko. Haleluya, haleluya. Icyo gikombe wari uhagazemo gihindure amasoko. Icyo gikombe wari urimo cy'umubabaro gihindura ibyishimo. Bwira Satani ngo ndabizi ko Umwami Yesu ankunda. Mubwire ngo ubwo Umwami Yesu ankunda ndamahoro. Mubwire ngo kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro. Ngo nuhagiwe n'amaraso, nkomezwa n'Umwuka wera, nkomezwa n'ubuntu bwinshi, kandi amfashe n'ukuboko ndamahoro. Ngo naho ndiho naho napfa, nzi ko nkundwa n'Uwiteka. Ngo Yesu ampa ibyo nkena byose ndamahoro. Amina, haleluya. Imana ibagirire neza, Imana ibambike imbaraga nshuti zanjye. Haracyari gukira, haracyari kubaho. Uzobaho, uzobaho, uzobaho. Haleluya. Humura, humura, uzabaho nshuti yanjye, uzabaho muvandimwe, uzabaho. Humura, haracyari kubaho ku buzima bwawe, haracyari gukira. Imana yagukoraho ugakira. Ndagutumaho amaboko y'Imana
ry'Imana agera aho tutagera, ijwi ry'Imana rigera aho tutagera. Reka iryo jwi riguhagurutse, reka iryo jwi rigukize. Emerera ijwi ry'Imana ribane nawe, emerera ijwi ry'Imana ribe mu mutima wawe, emerera ijwi ry'Imana ribe ku magufwa yawe, reka ribe mu misokoro yawe, reka ijwi ry'Imana ribe mu ngingo zawe, reka ijwi ry'Imana ribe mu mitekerereze yawe. Oh, tarasimayi gaini do peresire nestabini fobrai wayasire do taini zebo boni azekide do taya menias ilawa yasaini menigide fodrere. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Uzobaho nshuti yanjye, wikatura kutazabaho. Reka kurira, sigaho kurira, sigaho kuganya. Yesu wacu arakora, Yesu wacu aracyarema, aracyazura, aracyariho. Yesu ntaho yagiye, aracyakora imirimo n'ibitangaza. Oh, haleluya. Imana ishimwe. Ryo ryari ijambo ry'Imana. Mwami Imana arampaye ngo tuganire muri uyu mwanya w'isengesho. Reka dukomeze dusenga. Wowe unkurikiye, wowe ukundira isengesho, kuryizereramo, wowe wumva Yesu yakubyutsa, wowe wumva Yesu yaguhagurutsa, wowe wumva Yesu yakwitaho, wowe wumva Yesu yakongera kuba hafi yawe. Nyemerera cyane. Birashoboka kutabasha gupfukama, wenda urwaye amaguru nturi bubishobore gupfukama, birashoboka ko no kubyuka utabishoboye. Hoya wikinaniza, wikigora, yizerere muri iri sengesho, umwami Imana aragukiza. Wikegama kandi utabishoboye, yizerere muri iri sengesho aho uryamye, umwami Imana aragukiza. Wowe wizere Imana umutima wawe, Imana intekerezo zawe, Imana wowe ubwawe, Imana wishyire mu biganza byayo. Imana irakurengera nshuti yange, kandi humura. Imana irakurwanirira, kandi humura. Imana irahari ku bwawe. Haleluya, haleluya. Uri data wa twese mwiza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ikora imirimo ndetse n'ibitangaza, uri papa wa twese. Oh, la yisire draimeni yaste tutakaya jesini ni kontrere tala wini mando pere sire drai. Urera, urera, urera kandi usabana nabera. Nyemerera cyane imbaraga zawe zikiza abarwayi. Ndasengera buri murwayi wese ahari ku isi hose. Mwami Imana, nyemerera imbaraga yawe ikiza abari kuvamo, imanukire kuri buri murwayi. Bibiliya iravuga ngo hari umurwayi w'umugore wari umaze imyaka 12 mugongo, ngo yarabyiganye, abyigana mu bantu, bamwe bakamusubiza inyuma, bandi bakamubwira ati reka wimwegera. Yesu amenya ko barimo bamusubiza inyuma. Haleluya, haleluya. Yesu abimenya adahindukiye, Yesu abimenya atabanje kureba. Ariko ngo uyu mugore arabyigana, arabyigana, arabyigana. Oh, haleluya. Aya masaha turabyiganye, ababyeyi barabyiganye, abagabo barabyiganye, abasore bari kubyigana, abakobwa barabyiganye, harabyigana abana bato, harabyigana abakecuru n'abasaza, barabyiganye mu kibazo bafite. Ngo uyu mugore abyigana mu bantu, akora ku nshundura y'umwenda wa Yesu, ngo agikora ku izo nshunda z'umwenda wa Yesu. Ngo Yesu yumva imbaraga ikizimuvuyemo, aravuga ngo ninde unkozeho ko numva imbaraga ikizimvuyemo ikamujyamo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu imbaraga ikiza nikuvemo, ije muri buri murwayi. Dore turabyiganye tugukozeho, Uwiteka we. Tubyiganye mu bantu, turabyiganye mu bigeragezo. Aba barwayi bari barimo mu ntambara, bari barimo zitandukanye, mibiri yabo irananiwe, mitima yabo irananiwe, bamaze igihe barira, bamaze igihe bababara, ingingo zarangiritse, hari abatagifite ingingo zuzuye kubw'impamvu zitandukanye. Ariko babyiganye bagusanga bagira ati Yesu reka tugukoreho dukire, reka
icago cabo kigende. Reka wiyumvemo imbaraga ikizikuvemo ije muri buri murwayi. Oh haleluya haleluya. Ni winima ya siredra meni ya setutakaya haya zomeni dotaini no stabini fobraini taya vayasire mene kide vodraya note bene taya meni ya sedrere. Turagushimiye Antonaye, turagushimiye byiringiro bizima. Yewe Yesu mwana w'intama w'Imana, uwera w'imbaraga, Jehova Shalomo, Elohimu we, ndaguhamagaye. Kiza abarwayi mwami, kiza abarwayi mwami, abarwariye mu ngo zabo, abarwariye mu mihana itandukanye, abarwariye mu bitaro bitandukanye, byaba ibyoroheje ndetse n'ibikomeye. Mu izina rya Yesu basure bagereho, ohereza marayika abasha kubakoraho. Marayika ukiza indwara, marayika ukiza uburwayi butandukanye, marayika uhindura amateka, marayika umara umubabaro abarwayi, marayika uhumuriza imitima. Hari abari muri koma ndabasengeye izina rya Yesu, kura abantu muri koma bagarura ubumuntu, ongera ubasure. Wasuye Lazaro, turaya binifo arakubona, bashikiwe barakubona. Zura aba bantu bari ku mwuka wa nyuma, bari ku mwuka w'umugurano, bari kuri bomboni mu bihugu bitandukanye ku isi hose. Abarwayi barembye, abari kwiseta, genda ubakirire neza, bahereza ubuzima. Abumvaga ubuzima burangiye bahe kubaho, genda mu basare yose, ugenda ukiza abarwayi. Imbaraga ikiza nikuve. Yesu sayinidre, Yesu meniase, heze nekoterebo sayini meniase drere. Haleluya. Mwami Mana nyiringabo topinistiki wayabaya shayini drere vostaya wayasikameni yasedrere. Kora imirimo ikomeye mu barwayi, kora imirimo ikomeye mu barwayi. Umurwayi wese, yaba afite uburwayi buzwi n'ubutazwi, yaba afite ubwo yamaze kubona bwagize ibimenyetso ku mubiri we, imbaraga yabo ikiza nikuvemo imujyemo. Yaba umurwayi utaramenya ibiri mu mubiri we, mukirisha ikiganza cyawe cy'imbaraga. Reka imbaraga ikizikuvemo yinjire muri buri murwayi, kuko uyu mugore mwabyiganye mu bantu akoze kuri Yesu. Bibiri ivuga ko icyago cye cyahise kigenda. Reka icyago cy'uburwayi buri wese yari afite kigende, acyumvira isengesho, akiryisereramo. Icyago cye kigende mu izina rya Yesu. Wa cyago cy'uburwayi wenda kwirukana mu bantu b'Imana. Iyi mibiri Imana yiremeye kuyihimbaza, iyaturemeye kuyihimbaza, ndetse no kugendera mu mirimo myiza. Nyemerera cyane ukiza abarwayi bagendere mu mirimo myiza, baguhimbaze, bavuga imirimo ukora, bavuga ineza yawe Mana. Oh haleluya haleluya. Urakoze byiringiro bizima, kora imirimo ikomeye kandi kugenda ukiza abarwayi. Urakoze kugenda ukora imirimo idasanzwe, urakoze kugenda uhindura amateka, urakoze kugenda ubyutsa abarwayi, urakoze kugenda ukora kuri buri rukingo, urakoze kugenda ukora kuri buri gufwa, buri mutsi, buri maraso yose yari yarahumanye. Urakoze kugenda uyakoraho. Oh haleluya haleluya. Urakoze kuko buri migongo ugenda uyikoraho, buri mutwe ukawukoraho, buri maso ukayakoraho, buri buhumekero ukabukoraho, buri mpyiko ukazikoraho, buri nda yose ugakoraho irimo ikibazo. Buri maguru ugakoraho, aya maguru akongera kugenda, aya mavi akongera kugenda mu izina rya Yesu. Otaya semeni yasiredra meni yasika yabaya shayadrere notabini fowini mango yasire. Turagushimiye uwera wa Isiraheli, ndagushimiye kuko ukoze imirimo ikomeye muri aba barwayi, kandi sengeye n'abacimbogisi bakama ibyifuzo. Ndabasengeye uyu murwayi amaze imyaka 9 arwaye ameze nabi, ntabwo abasha kubyuka, ari kuri Imana ya
namubyutsa nyemerera umusanga ahari imbaraga ikiza nikuvemo Yesu we uriya mugongo we wongera ube muzima ariya maguru nabe mazima niyongera ingingo ze zikore mu foma mu izina rya Yesu uyu murwayi nawe amaze igihe amaze imyaka 5 arwaye yifuza kandi uburwayi ntibuboneka kandi arifuza ahora yifuza negatifu ariko Uwiteka Imana Nyiringabo ndirukana uburwayi bwa negatifu mu bantu bawe bakivuza negatifu aba bazimu ndabahagaritse dayimoni w'uruserera abuza abantu kugubwa neza abuza abantu kuryama ngo basinzire bahora mu bitaro kandi ari negatifu bahora mu bisamini kandi ari negatifu ndasenze kugira ngo imbaraga zawe zibashe gucangura ibicanze zibashe kurobanura ibyari byarivanze mu mibiri yawe reka utange ubuzima buzima reka utange ibimenyetso byo gukira ndetse n'igitangaza gihagurutse umurwayi urakoze Yesu mwana w'intama w'Imana urakoze mwami wanjye reka sengera uyu murwayi nawe wamaye icyifuzo inbox afite umubyeyi urwaye ararwaye yaravugaga none uwo mubyeyi yabaye ikiragi ntakivuga baravuse byaranze ariko ndamusengeye Imana Jehova Rafa Imana Elohimu uyu mubyeyi navuge bana be bakeneye kwavuga ese baribasa ngo mbese bizagenda gute aramutse atavuze byarangira gute ariko uri Imana igobotora ururimi rwagobwe ndarugobotoye mu izina rya Yesu ahari mwakariya karere urahareba ndamusengeye umubyeyi navuge mu izina rya Yesu ongera ugobotora ururimi rwe abadayimoni barugobye tubambuye ijambo ku buzima bwe tumuhesheje ubuzima buzima dukujeho ibimuniga mu ijosi ibimuniga mwuriya muhogo ibituma atamira cyangwa ngo arye turabihagaritse mu izina rya Yesu dusengeye abarwayi bose ku isi hose imbaraga z'Imana zikora imirimo ikomeye kandi ubutware bwawe Yesu burengera ubwoko bwawe njyewe gusenga n'ukwanda ariko gukora n'ukwawe nyiri imirimo ngaho ukora imirimo ikomeye kandi ukore ibidasanzwe babona impinduka mu buzima bwabo urakoze mu izina rya Yesu kubikoze amen murakoze namwe umwami Imana abaha umugisha kubwo gukurikira iri sengesho muhabwa umugisha n'Imana reka mbibutse ku iri sengesho deca kuri Mama Edwine official kuwa mbere kuwa kane ndetse no ku cyumweru Imana ikomeze kubagirira neza kandi mukomeze gukira mu izina rya Yesu shalom shalom mugire icyumweru cyiza